muhanga ya imirwano yakomeje n'ubundi gisirikare cya Congo kirashaka kwigarurira ibice intare zasarambwe zafashe gusa intare zasarambwe nazo zariye karungu cyane. Yes, reka twongere tubifurize kumererwa neza nshuti bavandimwe ba Kigali Rio News. Tugarutse muri studio n'amakuru adasanzwe, by'umwihariko ni kuri ya ntambara ikomeje gusakiranya intare zasarambwe ndetse n'igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC. Uti bihagaze bite mu misozi y'Iminembwe, bihagaze bite ino muri Kivu y'Amajyaruguru muri Masisi, Rutsuru, ese Iwarikare bihagaze bite? Uko ibintu bikomeje kugenda bigaragara yuko biri kuba bibi cyane mu misozi iri hafi cyane na Kanyabayonga, mu misozi iri hafi cyane Rubero ndetse na Butembo, byifashe bite? Urugamba rukomeje kugenda ruba urugamba, ikitwa intare zasarambwe zikomeje gukora akazi kadasanzwe ku mirongo y'imbere ku rugamba. Uwitwa Sultani Makenga yariye Amavubi ku rwego rudasanzwe, aho yavuze yuko agiye gutangiza ikitwa operasiyo karundura ku gisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC, nyuma yo kugaragarwaho n'uburakari bukomeye cyane akomeje guterwa. Nyine ndi kumwe n'umuvandimwe wanjye witwa Omar Shukrani, yani goma meze neza gote ndanatwa. Yes, nanjye rero aho ndi hano muri Masisi meze neza, nkomeje kugenda nkurikirana uburyo operasiyo zikomeje kugenda zitegurwa ku ruhande rw'intare zasarambwe ndetse by'umwihariko no ku ruhande havesigaho wikongera guhendwa ukundi, kuko Amir Rio Estate twaje nk'igisubizo kuri wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera, by'umwihariko mu murenge wa Mwogo, aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,500,000 tuguha ikibanza cyiza ahantu heza watura, ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera. Si ibyo gusa kandi, Amir Rio Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera. Akarusho utasanga andi ni uko muri Amir Rio Estate ku bakiriya bacu bamikoraringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro. Akarusho Amir Rio Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka, ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe, kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi. Erega turi abanyamwuga. Amir Rio Estate, mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira: 0788 84 56 43 43, cyangwa 0783 54 76 506. Hamwe na Amir Rio Estate turaheza. Y'abasirikare ba FARDC by'umwihariko ikitwa Abarundi ndetse n'ikitwa Abawazalendo, ese bari bapfuye iki? Nibyo turi bugarukeho, kandi twikoze cyane no kuri Kasekadi Shiombo tubabwire amagambo akomeje kugenda atangazwa ku bijyanye n'inyandiko banga zamaze gusohoka zatahuwe na bamwe mu bantu n'ubundi baba bagendera hafi imbere ya Kasekadi Shiombo, kugira ngo bamenye ibyo atekereza ndetse n'ibyo ateganya muri kino gihugu cya Congo, by'umwihariko ku ruhande rw'intare zasarambwe cyangwa se alias Feve Congo. Yes, tuti muvandimwe, rero ngira ngo Omar Shukrani wamfasha ugatangirira ngira ngo ku makuru yawe ufite, maze ubundi tugakomeza n'ubundi tubabwira uko ibintu bikomeje kugenda bimera cyane muri kino gihugu turimo rwose, gikomeje kubera mu isibaniro ry'imirwano. Yego, karamba karamba, makibazo ndani. Yego yego, kuvuga ngo umuntu kugenda gake akagenda abwira abantu amakuru yose kumenya meze. Yes, ngira ngo ariko abantu batagira ngo twabyengagije twamahera muri studio tuzi, kugira ngo mbone kubabwira iby'imirwano ikomeye cyane ikomeje kubera muri za Kasehe ndetse na za Libongo. Yego, ni ukuvuga ngo reka duhere ku nkuru abantu bakomeje kugenda ikigomo nticikana, ndakeka mifoto ishobora kuba yarangije kugera cyangwa se video mu rubuga rwa WhatsApp. Abantu babonye indege iri mu ibara ry'umuhondo, indege yego ya WFP cyangwa se World Food Program. Izi mudazi ntizizwi ku izina rya PAMU. Aza kumbabarira ariko mfite ndumva
mfite agakoro abantu banyangarije rwose na kibazo ndahari. Oya na kibazo rwose, nabo barabizi neza yuko byaba turwaye byaba dufite imbaraga nya cyango nyinshi tuba tugomba kubagezaho ibikomeje kugenda bigaragara mu gihugu cya Kongo by'umwihariko kuri no nambara. Yes, rero ni mu by'ukuri mu manuka abantu batabona imyambege yahiye ngo bagire ngo wenda intare za France zabatakoze muri Kibiga cyangwa se mu Mbarutso yama ngo bakeke ko wenda ya mitwe itwara intwaro y'amagarembo ishobora kuba yakoze amahano nuko bamaze iminsi babikora mu bice bya teritwari ya Rubero ngira ngo babibonye aho imodoka zikomeje gutwika cyane cyane imodoka z'imiryango itegamiye kuri leta. Yego, amakuru ahangaha abantu bashobora kuba bagizeyo bamenya, ariko hari inama mfite. Indege yahiye ikimara kugera ku kibuga cy'indege tuhamya muri Kivu y'Amajyepfo muri teritwari ya Kabuye. Yari Kivu neza neza ku kibuga cy'indege cya Mutsinga. Yego, nuko rero iyo Omari shukurani Omari Yego. Uratari ku murongo Karemba? Yego, ndi ku murongo wakomeza rwose, sinzi ukuntu byari bigenze. Ariko wari ukomeje kubageza inkuru nimba ari icyo, wenda wari ukomeje kubabwira umuntu yabanza akacyumva ngakomeza kuri iyo operasiyo y'indege. Oya, wakomereza wari ugejeje nta kibazo, ni ikintu navuga yuko n'ubundi twari dukomeje kugenda twibazaho cyane. Wakomerezaho n'ubundi aho wari ugejeje. Nubwo ngo rero amakuru y'iyi ndege njyewe naraye nyamenye nimugoroba, ariko nari ntaratara amakuru neza. Urabyumva, tuba tugomba kugeza amakuru ku bakunzi ba Kigali Radio News, ariko twabanje kuyatoza neza. Nubwo ngo rero iyi ndege amakuru narangije gukurura nuko yego ari indege yagiriye impanuka ari ku kibuga cy'indege cya Mutsinga. Yego, ahangaha nibutse abantu ko ari muri teritwari ya Karehe. Ni muri teritwari ya Karehe mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Bona, kugira ngo wenda abantu banawumve neza twababwira ni mu by'ukuri n'ubundi yegereye abantu bimuwe n'ibyabo n'iyi ntambara, ngira ngo urabizi yuko aherutse kubera intambara ikomeye cyane. Yego, bo ni muri lokalite rero ya Munanira muri gurupo ya Mbinga ariko y'Amajyaruguru. Ya, akaba kandi muri sheferi ya Bahavu. Ubwo ngira ngo abantu benshi wenda yaba abadukurikiye baturuka no bari mu bice bitandukanye barahumva neza aho ngaho baba barangije kuhumva, cyane cyane abanyekongo muri Kivu y'Amajyepfo. Yego, ubwo rero iyo ndege byaje kurangira ihiye. Iyi ariko ihiramo ubwo ibintu bimwe na bimwe mu byari bizanywe. Yego, irangije inasohora n'umuriro, niko navuga. Umuriro uragenda ufata ku mazu y'abaturage, abiri yose yahiye yakongotse. Gusa hari n'andi ane yose nayo yahiye atakongotse, nyine yagezweho n'umuriro ariko ntago yashize burundu. Ngira ngo ni ibintu rwose narangije gukurura, ndetse n'umwe mu bagabo ba sosiyete sivile bashinzwe sosiyete sivile hariya yambwiye ukuntu ibintu byose bimeze, ambwira yuko mu by'ukuri nta muturage wigeze uhaburira ubuzima, ariko ibyangiritse byo ni byinshi cyane byangirikiye muri hariya mazu. Ngira ngo urabizi ko hariya haba hari n'amazu y'imbaho cyane. Yego, izo ngizo rero nizo zahiye. Ngira ngo urumva ko ibintu ntago byoroshye na gatoya. Yego, ni indege rero yakajugujugu cyangwa se helikopta
ya niyo nyine ndahiriye hariya muri kivu y'amajyepfo ikarahiye kugica munsi cy'ejo ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa karindwi 2024 ngira ngo ubwo abantu bari batangiye kugira kwibaza ibyayo ni ibiki turabibabwiye nta kibazo rwose hose tuba tuhababereye yego ngira ngo ayandi makuru adasanzwe njyewe mfite hano ikintu kijyanye n'intare zatarambwe mu bice byinshi ziherereyemo hakomeje kugaragara ikitwa operasiyo karundura operasiyo ndimbura mabuye aho intare zatarambwe zikomeje gutemberera mu bice byinshi bitandukanye bya hano i Masisi aho bakomeje kutagira rwose icyizere cyinshi cyane cy'uko aba wazarendo baba barashije hano muri kivu y'amajyaruguru ariko runya erega ntakizere nawo kwizerwa uhari nawo kwizerwa uhari aho bikomeje no kuvugwa yuko ngo hari abaturage baza baje kwaka imirimo navuga y'amaboko by'umwihariko nko guhingira abaturage batuye hano muri Masisi imirimo y'ubwubatsi nk'ubuyede ndetse no kuba abafundi n'abandi batandukanye babaturutse mu bice byinshi bitandukanye ariko bikavugwa neza yuko ngo abari abasirikare ba FARDC babaje bakiyoberanya mu bice byinshi bitandukanye jano muri kivu y'amajyaruguru aho bikomeje kugenda biteza akaga gakomeye ngira ngo mu gace kitwa Mutiri hano hafi ya Ruangua agace kegere hano za Bukango ndetse na hano za Katare hafatiwe ikitwa abawazarendo bagera kuri babiri aho bikomezwa yuko abawazarendo n'ubundi hatanzwe amakuru akomeye cyane ku muturage umwe wigize kuba mu mujyi wa Goma aravuga ati njyewe aba bantu ndabazi bari abawazarendo ariko abawazarendo baza kuvuga yuko ngo bigize kubaho abawazarendo ariko ngo baza kuvamo ndetse banavamo batorotse bahungira mu bice n'ubundi biherereyemo intare zatarambwe hafi hano mu bice bya Matanda nanga zahumure aho bavuga yuko rwose hano za Rushoga bari bahamaze iminsi yego banatanga rwose abagabo baravuga bati njyewe rwose nifitiye umwe mu bagabo bafashe bari abagabo babiri aravuga ati njyewe nifitiye inshuti zanjye zituye hano za Kazinga nagira inshuti zanjye zituye mu bice biri hafi cyane za Bikamiro anga za Matanda yego mushobora kuneka cyangwa se mugaperereza mukamenya yuko nari hamaze iminsi kandi izo nshuti zanjye zari zibizi neza yuko njyewe nikuye mu kitwa FARDC nyuma yo kubona yuko n'ubundi nta rukundo badufitiye ko nkikomereza ubuzima busanzwe kuko njyewe ubuzima bwo kwirukanka imisozi nk'umusirikare ntari mbumenyere kuko nari naragiye muri wazarendo kubwa gahato gakomeye nk'iki gisirikare cya Congo FARDC eregurumba hari ukuntu bagenda babafata ku ngufu yego bakabajyana muri wazarendo navuga ku gato nyine ubwo rero wabona nabo ngabo ariko bahageze ubwo sinare zasarambwe zabababariye zaje kurangira bite izasarambwe zavuze yuko rwose zigiye kubababarira ariko zivuga yuko zigiye guperereza amakuru niba koko bari basanzwe bari mu bice bya hafi muri Masisi kugurumva intare zatarambwe akazi ziba zifite ni kenshi kumenya ngo umuturage yabayeho umuwazarendo cyane yabaye umuwazarendo ntabwo biba byoroshye rwose ukurikije uko baba bagenda bakora akazi kabo mu misozi myinshi itandukanye ndetse kandi bakanagakora mu buryo bwinshi butandukanye yego yego ibi rero nibikomeje kugaragara ngira ngo ndakubwiza ukuri yuko no mu bice biri hafi cyane hano za Karungu hano hafi za Kiyonde mu bice bya Shungo nanga za Karuba intare zatarambwe zamaze kwashyira ikitwa AFC Police kugira ngo n'ubundi ibi bice bibonekemo umutekano kugira ngo n'ubundi ibice bari kugenda bagerageza gutembereramo cyangwa se kugabayo ibitero bikomeye cyane by'umwihariko aho biyemeje n'ubundi gukomereza mu bice biri hafi cyane na za Sake mu misozi iri hafi cyane na za Nyamubingwa nanga za Kiruku
aho bari gushaka n'ubundi kwihaniza ibura ry'isigaye cya Republika ya Kongo FARDC rikomeje ku deploying abasirikare benshi mu misozi ya Ngaza Kishiru. Ibi ni ibikomeje kugaragara nyuma yuko n'ubundi ibura ry'isigaye cya Republika ya Kongo FARDC nyuma yuko bagikubitiye hano mu bambiro bakagihondagurira mu misozi hafi cyane na za Bweramana nano za Bucibwe nanga za Burenga. Yego, bikomeje kuba bibi cyane ku ruhande rw'iki gisirikare. Kiravuga kiti byanga bikunda nibuza ntabwo masisi yose bayitwara, bugomba gufataho gatoya nibuza sake ikabi yacu. Ariko nubundi dukurikije aho ineza sarambwe zerereye, urabona hano ko za Ruhonga, za Katembe, aha za Bugembwe, za Busangara nanga za Karambi, za Kimoka mu misozi iri hafi cyane ya za Marene, za Kibabi hano, za Mushaki hose, za Murambi, ineza sarambwe urabona yuko ziri kwacana umucyo ku rwego rudasanzwe. Aho uri kureba rwose ukibaza niba ihura ry'igisirikare cya Republika Kongo FARDC ibi riri kuvuga yuko ngo rishaka kugira gutya rikagira kugutya rikabuza intare za sarambwe kuba zakwigarurira ibice byegereye sake, by'umwihariko ibi bice bashaka gucunga ku kigero kingana n'ijana ku ijana, ndetse umujyi wa sake akaba nawo intare za sarambwe ubona yuko zishigaje mu gihe ibibazo bamaze kuvamo abaturage nyuma yuko igisirikare cya Kongo FARDC gikomeje kudeploying abasirikare benshi cyane. Aho ubona yuko urugamba rutoroshye, bwana munyamakuru Karembo, urakoze cyane kudutembereza mu ibyo bice bya teritwari ya Masisi. Yego, ubwo reka tureke kwicisha abantu abatsiko, tubinjize neza neza mu ntambara ikomeye cyane ikomeje kubera muri ibi bice bya teritwari ya Rubero. Karembo, uranyumva? Yego, ndakumva cyane. Aho ibintu bigaragara ko rwose aho burakera intare za sarambwe biri burangire zigaruriye umujyi wa Butembo mu buryo bworoshye rwose. Oya, ni ibintu byumvikana kandi ni ibintu intare za sarambwe zishaka gukora mu buryo navuga bwa kinyamwuga, ukurikije uburyo operasiyo bari kuzitegura. Urumva ngo bwana Karemba? Yego, mu by'ukuri njyewe ikintu narangije kubona mbere na mbere ni uko intare za sarambwe nta muntu uteze kuzazihagarika. Bibaho. Yego, ubwo ndashaka gukwinjiza muri operasiyo yabereye ari Mbongo, kandi na n'ubu ngubu imirwano iracyakomeje. Ibi ni ibice bizamuka n'ubundi ujya kwerekera muri Kivu nako muri Butembo, ngira ngo ni ahantu mu by'ukuri ubona yuko hateye impungenge igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Aho bigaragara neza ko kugira ngo bazakuremo intare za sarambwe bizabasaba imbaraga batigeze bagira, ngira ngo izo batigeze bagira nta n'ubwo bateze kuzazigira hasi, ntazo bazagira na gatoya. Ubwo rero muri aka gace ka Rimbongo hano za Kasehe, ubundi reka nkubwire ibice byose biri kwibasirwa, ariko duhite tujya kuri operasiyo ya Rimbongo. Yego, nuvuga ngo ibice biri kwibasirwa bikomeye cyane ni ibice bya Matembe. Ibice bya Matembe ndabireba cyane, njya ngerageza no kuhatemberera. Ahitwa Kipese. Ahitwa Kipese naho ndabareba. Ni ukuvuga ngo za Kitsumbiro ho intare za sarambwe zari zashatse kujyayo, ariko biza kurangira babonye yuko hatari kwihutirwa cyane. Yego, bajya ari Mbongo nyine kwakorera operasiyo, ariko ubwo tutibagiwe za Kaseho abantu barabizi yuko guhera ku wa kabiri intambara yawo ntagirarangira, kubera yuko intare za sarambwe ziracyagerageza kureba ko zakwirukana abo mu gisirikare cya leta ya Kongo FARDC batagize gute batarashe mu baturage rwagati muri. Yego, Chiko rero yagize gutya azana abasirikare benshi cyane, ngira ngo nabwira abantu yuko umujyi wa Butembo, yego, ubu ngubu uhuzemo abasirikare benshi b'igisirikare cya Sadeke. Ubwo wumva izo operasiyo zaberaga aho ngaho muri Masisi wavugaga, wumvishije yuko harimo kwiganza abazalendo cyane, abarundi ndetse na FDLR. Yego,
ubwo rero Sadeke ndakumenyesha ko yazamutse yerekeje Butembo. Yego. Bagezeyo n'ibikoresho byinshi cyane. Yego. Hari rero abahise berekezwa ku rugamba kuri uyu munsi mu gitondo. Ku rugamba koko. Ndakubwiza ukuri intano zasharambwa no muri Arimbongo nazo zakoze ikintu cyitwa ikosora ku rwego rukomeye cyane. Yego. Hari hazanywe ibifaru bitatu. Ibyo byose babishushubikanyije ubu ngubu byasubiye guhengereza mu nkengero z'amashyamba. Yego. Hari hazanywe za mashini gani zagombaga guhabwa ngo abafaridese. Yego. Izo ngizo namaze kumenya neza yuko intare zasarambwe zimaze gufatamo imwe. Yego. Muri mashini gani zirindwi. Izindi izo bakaba bagerageje kuzikikisha byumvikane ko mu by'ukuri urugamba rwaho bishobora kuza kurangira n'ubundi intare zasarambwe zikomeje kubasunika gusa nanone. Yego. Biragaragara yuko urugamba rwo muri Rubero rugiye kuzakomera rushobora kuzamara indi minsi. Ah, biragaragara kuko ngira ngo bishingiye ku buryo ibintu biri kugenda bitegurwa ukabona ku ruhande rw'uno mutwe ibyo ukomeje kugenda utegura ndetse unateganya. Urabona yuko atari ibintu byoroshye na gatoyi. Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Ubwo rero intare zasarambwe zikomeje gukosora bikomeye kandi zikomeje kwigiza inyuma igisirikare cya leta ndetse n'abafasha babo bose, ariko abazarendo ubwo bakaba bakomeje ngo kwivumbura bikomeye cyane ku gisirikare cya leta bavuga ngo barimo barabateza ngo intare zasarambwe ngo ntabwo bari kurwana kinyamwuga, kandi mu gihe ngo ubwo Cikowe ari gushaka kujya asubira inyuma noneho ngo akagaruka n'imbaraga. Urumva nk'ubu ejo mwumvishije ko yari asubiye inyuma, yari agiye gutegereza indege za nako imodoka za Sadeke zagombaga kuzamuka nyine muri uru rugamba kugira ngo zize gufasha igisirikare cya leta. Baje rero, baje ari benshi, baje n'imodoka z'intambara. Ubwo urugamba ruracyakomeje muri make. Urugamba ruracyakomeje. Ngira ngo reka n'ubundi dufashe n'abakunzi bacu bahora bumva tuvuga intare zasarambwe cyangwa tuvuga uno mutwe. Nagira ngo mbaherezeho kukegeranyo ho gatoya mbabwire icyitwa ese intare zasarambwe cyangwa M23 ni iki muri rusange n'ubundi ku budasa bw'ikinyamakuru cyacu Kigali Royal News. Nta kibazo rwose, gerageza kuko hari n'abantu baba badukurikiye bwa mbere wenda badakunda gukurikirana iby'aya makuru. Nabo bugomba kuba updating nyine ukabahereza byose byose gahunda ukuntu ziba zimeze muri bwa budasha bwawe nawe. Yego. Yes. Ni intare zasarambwe cyangwa se ubite abana bo mu gihugu cya Congo by'umwihariko abo muri Kivu y'Amajyaruguru. Ni abasore bamze agasuzuguru gakomeye cyane kakomeje kugenda gaterwa n'abanyepolitike ba kino gihugu by'umwihariko ababanjirije Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Bikomeje kugaragara yuko Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ari we mu perezida ukomeye cyane ukomeje kugaragaza yuko ahagaze ku kinyoma gikomeye cyo gukomeza yibasira uburenganzira ndetse n'ubuzima bw'abaturage. Ariko twirengagije ho gatoya uno mugabo. Ese intare zasarambwe ni iki? Intare zasarambwe abarwanyi bakomeje gutitiza igisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC bagatitiza amahanga by'umwihariko icyitwa Sadeke. Tuzi yuko Sadeke ibihugu byinshi igerageza kujyamo ikarwana akenshi ikunze kubona insinzi. Tuzi icyitwa Wigner Group ndetse n'icyitwa Blackwater yaje gufasha igisirikare cya Congo FARDC, tutibagiwe n'abaturanyi b'igihugu cya Congo cyangwa se n'ibindi bihugu biri muri East Africa bitandukanye bikomeje kugenda bigaragara ku mpande nyinshi zitandukanye, byaba ari ibigaya ibyo igisirikare cya Congo FARDC ndetse n'igihugu cy'u Burundi gikomeje gushyigikira igisirikare cya Congo FARDC kikanaburiramo abasirikare benshi ku mirongo y'imbere ku rugamba. Intare zasarambwe
zamaze kugaragaza imbaraga zidasanzwe ngira ngo duhere ku itariki ya kane z'ukwezi kwa cyenda 2022. Ibi ni ibintu byakomeje kugenda bigaragara yuko byakomeje kugenda bihindura isura umunsi ku munsi. Intare zatarabye zigenda zisugaza ku rwego rudasanzwe. Tukareba kandi no mu mwaka 2013 aho intare zatarambwe zatangije operasiyo karundura zo kugenda n'ubundi zisuganya mu buryo budasanzwe kugira ngo zirebe yuko zakorera hamwe mu rwego kugira ngo barebe yuko barwanya uwitwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ndetse n'ubutegetsi bwe. Ibi byakubiwe hamwe mu bari basanzwe ari abasirikare b'igihugu cya Kongo by'umwihariko FARDC by'umwihariko abakomokaga mu bwoko bw'abatutsi bakomeje kugenda bibasirwa cyane n'ubutegetsi bwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Bikanakomozwa kandi n'ukuntu intare zasarambwe zakomeje kugenda ziyubaka ku rwego rudasanzwe zikubaka n'imbaraga zidasanzwe izo mbaraga zikagenda zitanga ikintu kidasanzwe muri iki gihugu cya Kongo. Kuko akenshi abasirikare n'ubundi bakomoka mu bwoko bw'abatutsi muri kino gihugu cya Kongo by'umwihariko abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse n'abasirikare by'umwihariko b'abanyamurenge bakomeje kugenda bahura n'icyitwa itotezwa ndetse no kudahabwa inshingano zikomeye muri iki gisirikare cya Kongo uhereye ku butegetsi bwa Obote ugakomeza no kubundi butegetsi bwagiye bukurikiraho aho bagiye kandi bibasira abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda by'umwihariko abakomoka mu bwoko bw'abatutsi. Ibi bigatera n'agahinda gakomeye abaturage benshi bagahungira mu bihugu by'abaturanyi yaba ari abahungiye mu gihugu cy'u Rwanda, abahungiye mu gihugu cya Uganda, abahungiye mu bihugu bya kure cyane tutabasha kurondora kubw'ibibazo byakomeje kugenda biterwa n'iki gisirikare cya Kongo ndetse n'ubu butegetsi. Ariko intare zasarambwe ngira ngo dukomerejeho cyane zikomeza kugenda zubakira kuri aka gahinda abaturage bene wabo bakomeje kugenda bagira barangwaho n'akaga gakomeye barangwaho n'ibibazo byinshi bitandukanye byakomeje kugenda bigirwa n'abategetsi b'iki gihugu cya Kongo. Tuti muvandimwe ndakubwira yuko ibintu bikomeje kugenda bikomera cyane muri kino gihugu cya Kongo. Urugamba rukomeje kugenda rugaragara mu yindi sura, urugamba rukomeje kugenda rugaragara mu yindi shusho aho intare zasarambwe zikomeje kugenda zisuganya buruko umunsi ugenda uzangira ngo noneho haje n'icyitwa Alliance Fleuve Congo n'ubundi cyaturutse ku ruhande rw'intare zasarambwe ndetse n'abanyepolitike bandi bagiye biyomora kuri uno mugabo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo kugira ngo barebe yuko bafatanya n'intare zasarambwe mu murongo mugari wo gushakira igisubizo kivuye amajyaruguru no gushakira igisubizo igihugu cya Kongo. Ibi ni ibikomeje kugenda bigaragara cyane yuko icyitwa Alliance Fleuve Congo iyobowe imbere cyane na Colonel Nanga mwenyewe ukomeje gutangaza amagambo adasanzwe avuga yuko nta kintu atazakora kugira ngo umuturage w'iki gihugu abone uburenganzira cyangwa se abone ubuzima. Ese byaba bimeze bite uyu Colonel Nanga ukomeje kugenda atangaza bino bintu? Uyu Colonel Nanga ukomeje kugenda avuga yuko ngo byanga bikunda we na bagenzi be General Sultani Makenga, Lawrence Kanyuka, uwitwa Mbonima n'abandi batandukanye umugambi bafite ari umugambi ukomeye wo gukuraho Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo. Ariko wakurikiza ibikorwa bakomeje kugenda bakora abasirikare batagera no ku 17 bakigarurira ubutaka bungana butya bakanagerageza kunga abaturage ku rwego rudasanzwe tugakurikiza ibintu bikomeje kugenda biba n'ibirori bigenda biba bya hato na hato ukabona yuko abaturage baje mu bice aba basirikare baherereyemo ndetse n'aba bayobozi ba Alliance Fleuve Congo barimo urabona yuko bakomeje kugenda bishimirwa cyane ku ruhande rwa societe civile aho bavuga bati ni musonge mwigire mbere ntwari z'igihugu cya Congo mwemere murare mu byatsi mwemere murare mu mazi murebe yuko igihugu cyacu cya Congo twakibona umutekano twakibonamo umutekano murebe yuko mwakuraho ubu butegetsi bwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo.
Ese ko tubona Kivu y'Amajyaruguru hafi ya yose ibice byinshi bimaze kwigarurwa n'uno mutwe, ibice byinshi birimo icyitwa Alias FV Congo bizaba bimeze bite rero nyuma yuko tuzabona icyitwa Alias FV Congo n'intare za Sarambwe Antoine Felix Kisede Chirombo ukomeze gushaka ubufasha mu bihugu by'amahanga yitwaza iri zina ry'uno mutwe, avuga yuko ukomoka muri bimwe mu bihugu by'ibituranyi aho akomoza ku gihugu cy'u Rwanda agakomoza ku gihugu cya Uganda n'igihugu cya Kenya, ngo avuga yuko ngo nacyo gitera inkunga uno mutwe, ariko abakomeje kurebesha amaso ibyo n'ubundi Perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo yakomeje kugenda akorera abaturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda n'ibyo akomeje kugenda akorana n'ubu, bavuga yuko ngo uyu Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo na wakwemera ibinyoma bye kereka n'uwabyemera kemera kumufasha, ariko atabiyobowe neza yuko impamvu yo kumufasha nawe ayifitemo inyungu. Ahanga turakomoza ku bihugu by'amahanga, igihugu nk'Ubudage, igihugu nk'Uburusiya bwemeye kohereza aba bacancuru, kuko nubwo abari abacancuru ariko bivugwa neza yuko cyane uno mutwe w'abacancuru wa Wigner Group ufite ubufatanye bukomeye cyane n'abanyepolitike ba kino gihugu cyangwa se igisirikare cya kino gihugu, kuko bivugwa yuko cyane naho byakomeye iyi Wigner Group n'igisirikare cy'Uburusiya hari igihe kijya kibitabaza, ariko nanone iyi Wigner Group ngira ngo no mu bihugu byinshi twakomeje kugenda tuyibonamo bya hano muri Afurika nta musaruro muzima yigeze itanga bikurikije icyitwa taktike uno mutwe urwanisha cyangwa se bano bacancuro barwanisha, bivuga yuko icyo ubutagetingaho kibanze ubundi abari inyungu ku giti cy'uyu mutwe, apana ku nyungu zaho yagiye kurwanira, kuko binavugwa yuko uno mutwe w'abacancuro wa Wigner Group akenshi impamvu ubikora ubuvuga ati turamutse turwanye tugatsinda noneho se nihe twazaca inshuro. Ibi ni bikomeje kugenda bigaragara cyane, rero twikomereze ku ntare za Sarambwe. Ahangana komozaga ku ngingo mu gihe intare za Sarambwe zizaba zimaze kwigarurira igihugu cya Congo cyose muri rusange na Alias FV Congo nk'uko babishaka, ese bizakirwa gute n'abaturage? Ese abaturage bose bariyumvamo intare za Sarambwe? Oya rwose, wenda ku kigero kiri hejuru by'umwihariko abaturage batuye muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Sud Kivu, bigaragara yuko abenshi biyumvamo uno mutwe kuko akenshi unarwanirira abaturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, ariko cyane abaturage batavuga ururimi rw'Ikinyarwanda by'umwihariko abakomeje kugendera ku mahame n'amabwiriza n'ibinyoma bya Tshisekedi Tshilombo, aho akomeje kugenda atangaza yuko ngo uno mutwe atari uwo mu gihugu cya Congo ngahubwo ari umutwe wubakiwe ku kinyoma, ariko nanone ikinyoma kikagenda kigaragara yuko kibyara ukuri ukurikije popularite cyangwa se ubwinshi bw'abaturage bakomeje kugenda biyumvamo uno mutwe ku rwego rudasanzwe. Ibi ni ibikomeje kugenda bigaragara yuko Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo nubwo akomeje kugenda abyirengagiza arugarijwe cyane, ariko nanone yugarijwe n'abasore, yugarijwe n'abagabo bifuza ubuzima bwiza mu gihugu cya Congo, batifuza amacakubiri na gatoya. Dukurikije ibice byose intare za Sarambwe zakomeje kugenda zigarurira hano muri Kivu y'Amajyaruguru, uru ni urugamba rukomeje kugaragaramo ibibazo byinshi ku ruhande n'ubundi rw'abaturage bakomoka muri iki gihugu cya Congo, aho mu bice byinshi by'umwihariko mu mujyi wa Goma bakomeza kugenda bita kuri aba baturage bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, bakabakurikirana muri business bakora bakabambura n'amahirwe yabo, abenshi business zabo zigafungwa bakabaziza yuko ngo bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, aho akenshi batagerageza no kubyerura bagatanga impamvu z'uko ngo aba baturage bamwe muri bo ngo badatanga imisoro, badakora n'ibindi bikorwa bikwiriye bifitiye umumaro kino gihugu, ariko bikavugwa yuko iyi ari politique Tshisekedi Tshilombo yatangije muri uno mujyi wa Goma mu rwego rwo kugaragariza bamwe mu banyamahanga batuye muri kino gihugu yuko ngo aba baturage ngo bakomeje kuvuga yuko babangamiwe ngo atababangamiye. Ibi ni ibikomeje kugaragara yuko n'ubundi kino gihugu tuti muvandimwe gikomeje guhura n'akaga, ni ibikomeje kugaragara yuko Antoine Tshisekedi Tshilombo iki gihugu akomeje kucyororeka
kurwego rudasanzwe ariko nawe ntago amerewe neza na gatoya, kuko nawe akomeje kugenda yikoma bamwe mu banyepolitike bivugwa yuko badashyigikiye ibyo Kisekedi Chirombo akomeje kugenda akora. Akenshi ngo hari n'abagerageza kumugira inama bakamubwira ati tuti muvandimwe rwose wadufashije ukareba buryo ki ibibazo bikomeje kubera muri iki gihugu cya Kongo wabikemura mu buryo bw'umucyo, ko bigaragara yuko ibi bintu bikomeje guteza kaga, ariko ukabona yuko ibi bintu aho kugira ngo Kisekedi Chirombo abishyigikire cyangwa abyemere ahubwo akomeje kugenda abitiza umurindi. Ukabitiza umurindi rero bamwe mu banyepolitike bakomeza no kugenda ngira ngo bamuvaho dushingiye no kubagiye bamucikaho, ngira ngo n'uwitwa Colonel Nanga muramuzi neza yuko yahoze akora mu nteko akora mu buyobozi bwa kino gihugu cya Kongo, aho yakoraga mu kitwa komisiyo y'amatora ya kino gihugu ndetse afitemo n'inshingano zikomeye, ndetse n'abandi banyepolitike batandukanye bakoranaga na Antoine Felix Tshisekedi Chirombo bitewe n'ibikorwa bye bakagenda bamwiyomoraho bakamugaragariza yuko batishimiye ibyo uno mugabo akomeje kugenda akora. Ariko Tshisekedi Chirombo akavunira ibiti mu matwi akavuga yuko azarwana kugeza ku munota wa nyuma, akifashisha umutwe wa FDLR wavuye mu Rwanda 1994 ngo kurwanya iki gisirikare cy'uno mutwe, akifashisha Abarundi, akifashisha Sadeke, Abatanzania, Marawi ndetse na South Africa, aba bose bikagaragara yuko nta musaruro bari gutanga. Nibikomeje kugenda bigaragara muri kino gihugu cya Kongo ni urugamba rukomeye cyane rukomeje kuba ikibazo, kandi rukomeje gutera abaturage ibibazo byinshi bitandukanye harimo n'inzara ikabije ikomeje kuvuza ubuhuha kuri buno butaka bwa Kongo duherereyeho. Omari Shukurani ndakumva Karemba. Yego, ngira ngo wakomereza ku yandi makuru make waba ufite, maze ubundi tukanashimira n'abakunzi bacu. Ndumva kabisa byegeranye bihagaze. Byegeranyo nicyo tuba tugira ngo abakunzi bacu rwose batazagira icyo bakenera ngo bajye kugishaka handi bababeshya. Reka ngaruke rero nihanganisha abantu bo muri Bukavu. Arano abaye inkongi y'umuriro, umuriro utsemba amazu arenga ijana. Yego. Ni mu bice byahitwa Nkafu. Inkongi y'umuriro yabaye nyine ejo kuwa gatatu tariki ya gatatu na kanga 2024. Muvandimwe aranyandikiye arambwira ati mu by'ukuri twahombye bikomeye cyane. Ni umuriro mu by'ukuri wadutsaka ahagana nka saa saba z'umugoroba. Yego, ku ishuri ngo ribanza ni ishuri ribanza ryitwa Alamba. Umwe rero mu bahamamirije aya makuru yambwiye yuko rwose ngo uyu muriro mu by'ukuri icyawuteye kitapfa kumenyekana. Ariko bamwe ngo bakaba bakeka muriro w'amashanyarazi, kuko hariya hari aho ugiye uri ushobora kuba ari ibyo wabiteye. Ubwo turabihanganishije nyine ababuriye ibintu, ababuriye abahombeye cyane bikomeye cyane nyine muri iriya nkongi y'umuriro, kuko hari n'ubwoba bwo ko hari abashobora kuba bitabye Imana. Ubwo twagira gutya tukabwira bati pole sana, bihangane cyane kabisa mu izina rya Kigali Real News. Tuboneyeho kubihanganisha kandi rwose Nyagasani ari kumwe nabo rwose, kandi Imana irabakunda cyane. Habaye ibibazo n'ubundi ntago ibibazo bihabura, niyo mpamvu kino gihugu gikomeje n'ubundi kugaragarwamo na bino bibazo bitandukanye, aho ubona yuko rwose n'abaturage abenshi batuye hano muri Kivu y'Amajyaruguru bakomeje kwishimira ibyo kino gisirikare cy'uyu mutwe gikomeje gukora cyane rwose. Ngayo nguko rero ni uko ibintu bimeze, ubwo turabihanganishije. Yego, urakoze cyane Omari Shukurani, kandi Nyagasani akomeze akube hafi n'abakunzi bacu tubibutsa
yuko tubakunda cyane kandi tubahoza ku mutima. Yego, ariko hari ubutumwa narimwohereje utubureba, noneho umbwire kuntu byifashe kugira ngo dukomeze dutegurire abakunzi bacu. Yego yego.